ushoje mukunzi wa Minya Studio aho uri hose kumeza ugira ibihe byiza ya umunsi nje nje kukwereka uburyo wakora beat wifashishije app ugakora beat then ugakora n'indirimbo andikamo Bandrap ya ni app yitwa Bandrap iri muzikoreshwa cyane zikunzwe abantu benshi bakoresha beat abantu benshi bakoresha beat iyi ngiyi muri Play Store naho urayikura ni iyi ngiyi urabona ngiye nyifitemo then urabona ko yari ya downloadinzwe n'abantu 50,000,000 miliyoni 50,000,000 nta bindi byinshi tugiyemo guterema information zayo ana twayigezemo no den urayikandaho iraba ikiri nshyashya urakubaza urashyira imeri urayinjizamo then izi hano hejuru hano ubona naho nibyo nakoreyemo tuzananditse plus urahita ugera kuri tabula imeze nk'iyi yanjye mfite ijyana wanditse lupa niho urahita urya aha then wakanda nubutsa ko numara kuyifungura uramanza ukoreshe data kugira ngo uyifungure manza usettingemo ibi byose ngwino ndaza numve akajyanye n'injyana nshaka no then hano hano haba hari ibintu byinshi urahitamo noro twanaretse plus ubwo tumugeze aho tugiye gukorera beat rero tugiye gukorera beat aha shyiramo neza uko ubishaka mode gukora record wakana n'umutuku nangwa recording audio yawe ya beat wakana wanakuri kugenda hano hejuru then beat yawe agendera uko ushaka amajwi arahinduka ukirukana kuri tuba tuntu amajwi arahinduka se uyishyiremo uramanza ukandeho twanara hejuru hanze twanda save then hano urita izina twari kumenya studio then nimutse gukora subscribe kuri Minya Studio uzajya kugezwaho n'utuntu twinshi then save safety aho then uhita ukanda akantu uhita ukanda audio urabona ko tugiye kureba ko muri foto yacu yamaze kugeramo ya iyi maze ya zina twayise damu iyo ni imeri deni hano inyuma handitse Minya Studio kugira ngo ukunde subscribe tube n'ikiganiro twakora gutaha ariko iyi ni app ngiye kuyikoraho bicukumbuye ku buryo ubona ubu tumaze gukora beat rero nkwereke n'ubundi buryo wakora indirimbo bisanzwe noneho kurya ujya uziteranya waziteranya ikaza kuvamo indirimbo rero ubutane nzakora thanks kora subscribe then ubutani mwakwisoro izahita kugeraho kukanya cyacu.